Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ishimini kuzuni visingizo na hundi bikwiriye usijimana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah we dukesha ukuramuka kwacu, Allah we dukesha uzima bwacu bwa buri munsi, Allah we dusaba inkunga, Allah we twiringira igihe cyose. Amahoro n'imigisha kandi mureke tuyasakaze ku ntumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we nabi we n'abamukurikiye n'abazamukurikira, nakudusaba yuko Allah subhanahu wa ta'ala yatugumisha muri uwo murongo w'abakurikiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amin. Ni igitondo cyiza, ni igitondo dutangiye undi munsi mushyashya. Uyu munsi uzaza ari umuhamya w'amalqiyama. Ukoremo byiza uzakuvuganira, nanone ukoremo bibi uzaza ukuvuga cyangwa se ukubera umuhamya imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya cyangwa se impamba yacu uyu munsi ni hadithi dukomora ku musangira ngendo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uwo nta wundi ni umusangira ngendo bitaga Aba Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, Imana imwishimire. Iyi hadithi akaba ari hadithi al-Qudusi dukomora ku Allah subhanahu wa ta'ala yabwiye intumwa yayo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aho intumwa y'Imana itubwira iti Allah subhanahu wa ta'ala, aho avuga atubwira ati ya ibadi, ati yemwe bagaragu banjye, yemwe mugaragu wanjye, ati yemwe bagaragu wanjye, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, ati munkosereza cyangwa se mukosa amanywa nijoro, amanywa murakosa ijoro mugakosa amanywa nijoro mamukosereza Allah subhanahu wa ta'ala. Ukuvuga kwacu n'ingorane n'ibibazo, bamwe baravuga babeshya kugira ngo bagire ibyo bageraho, bamwe bakarahira babeshya kugira ngo bagire ibyo bageraho, abandi bari gucuruza bakabeshya bakanarahira kugira ngo bunguke, ariko ibyo byose ni ibicumuro cyangwa se ni ugucumura kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ukubeshya kugira ngo uramuke cyangwa se kugira ngo ubone amaronko, ariko ubona amadhambi, ubona ibyaha imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imana ati rero muracumura amanywa nijoro, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, muracumura amanywa nijoro. Allah akomeza agira ati wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ati kandi nanjye mbabarira ibyaha byose, mbabarira ibyaha byose. Allah ati fastaghfiruni, ati nimunyicuze umusabe imbabazi, astaghfir lakum, ati nzababarira cyangwa se ndababarira cyangwa se banditayari igihe cyo cyose kubabarira igihe musabye imbabazi, mukicisha bugufi, mukemera amakosa, mukereka Allah subhanahu wa ta'ala ko mwakosheje, mukanamusaba imbabazi, mukasaba imbabazi, Allah ndi tayari kuba nagira gute nababarira. Twicuze ku Mana cyane, ibyo tuvuga, ibyo dukora, ibyo tureba mbere yuko turyama, mbere yuko tugira gute, dusabe Allah subhanahu wa ta'ala imbabazi kuba twahemukiye, kuba duhemukiye, tubababarire, tubasabire ku Mana subhanahu wa ta'ala yuko Allah yababarira. Twicuze ku Mana cyane, dore ko kuvuga kwacu, kureba kwacu, kugenda kwacu, byose iyo ugiye kureba ibyinshi byinshi usanga harimo ibicumuro. Ibyo utazi n'ibyo uzi, ibyo uri bumenye n'ibyo utari bumenye. Ikindi kigomba gukora ni iki? Ni ukwicuza ku Mana Allah subhanahu wa ta'ala. Kuvuga ati ya Allah ndagusaba imbabazi, umbabarire ibyo nzi n'ibyo ntazi, umbabarire ya Allah. Uno munsi nakosheje ya Allah, nabeshye ya Allah, nkwicushijeho, umbabarire ya Allah. Twicuze ku Mana cyane. Allah ati murakosa cyane, murakosa, mwicuze mbabarire. Ni ibintu byoroshye, Allah ati icuze nkubabarire. Nuticuza rero nagi Imana Allah subhanahu wa ta'ala azakubabarira. Nago Allah subhanahu wa ta'ala nagi Imana izakubabarira. Icuze. Allah ati niyo wakora ibya bingana gute byuzuye bimeze nk'urufuro rw'inyanja cyangwa se biruta nive n'umusenyi uri mu nyanja, ariko ukangaruka imbere ukavuga ati ya Allah nakosheje, astaghfirullah, mbabarira, ndashaka imbabazi zivuye ku Mana, ndashaka imbabazi zivuye kuri wowe ya Allah. Allah ati ndakubabarira, wala kubali, ati nta nicyo nitaho, nta nubwo nita ku ngano y'ibyaha byawe, ati ngiye ndakubabarira igihe cyose unyicujijeho. Twicuze ku Mana kugira ngo tutubabere, twicuze ku Mana kugira ngo byose twakoze bite bisibika, ako kantu katunanire, vuga uti astaghfirullah, vuga uti Mana ngusabye imbabazi, mbabarira. Twihangane iki kintu tugikore two kwiburisha no mahirwe. Ese murumva ijuru kuryinjiramo atari ibi byose Allah atubwira tugomba gukora hanyuma tukaryinjiramo? Ese nutabikora, ese Allah hari icyo uzamurenganyaho yawmal qiyama? Byose biri imbere yacu,
mureke dushyiremo agatege dukore Allah subhanahu wa ta'ala tumwicuzeho nk'uko abitubwira mino hadith al-Qudsi nk'uko yadusezeranyije ko nitumwicuzaho azatubabarira dusabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko aduhe ibyiza by'uno munsi kandi anaturinde n'ibyo byabonekamo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.